Seko tureba bijyanye n'agapfukamunwa hano nta numwe ukambara biterwa ni oya n'ubu ndashaka kujya mu shuruzo tudukwi nkaguri kuko ziko kwirinda varese 19 no kuvuga ngo no kuba ufite agapfukamunwa ndetse ukaba ugakaraba mu ntoki n'isabune ukirinda kandi kwegerana n'abantu benshi. Mujya amabwiriza atangwa na Minisiteri y'Ubuzima ndetse n'izindi nzego zitandukanye mu kwirinda icyorezo cya COVID-19 usanga badahwema gukangurira abaturage ko hagati y'umuntu n'undi agomba kuba arimo metero ugize ahajya akambara agapfukamunwa cyangwa se agakaraba amarukoro yabugenewe mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo gihangayikishije u Rwanda n'isi muri rusange. Bamwe mu baturage batuye mu gace kazwi nka Murehe mu murenge wa Masoro mu karere ka Rulindo bavuga ko batari bagirwaho n'utudupfuka munwa ngo dore ko babura nayo kugura isabune ngayo kugura agapfukamunwa atari yo babona upfukamunwa se twabukura hehe eh neka ntacyo nta mikoro ntayo hase ko mutaka ngo nta mikoro ntayo uri umuntu w'umusore tubona akagombye gukora umusore se fita akazi eh ne kahehe akazi dore n'umuzungu ntibaduha akazi hari akazi nta kazi amikoro yo kwibeshaho wayakura hehe ngo n'ukuri umusore usibye kubona ko karaka ko kubumba dutafari kabuze ko nta gapfukamunwa ufite se kandi uri kumwe nabuze udufaranga two kugira ngo nkagure agapfukamunwa noneho rero njye ngenda napfutse nambaye ariko se bwo naba njya hehe ihagarire bwo mana busumari nta kigenda eh kabe nubundi kuza kutuzaho indwara n'ubuhura nubundi dusanzwe twara ntabwo tuyitinya twararangije kabe nubundi twararangije gupfa twarangije gupfa ni n'uguhura eh kubera ubuzima buke tugira basiga inyuma n'amateka muri Masoro nta buzima nta mibereho dufite iyo ureba usanga nta n'ubuyobozi dusa n'abagira nta bantu batuvuganira nta kuza ngo imfashanyo ziraza zikigira mu bandi bantu twayabasanga basiga ku nyuma kubera mu mudugudu kugera ku murenge ku karere utuzwi wagira ngo ni ugutuzwi ntabwo muzwi ntabwo wagira ngo ni ugutuzwi twebwe abasanga ubutaka basigajwe inyuma n'amateka ya metero basigajwe inyuma n'amateka wagira ngo bo muri Masoro muri Rulindo wagira ngo ntababamo kandi twebwe ari twebwe abantu basigajwe inyuma turi inyuma y'abantu batumereye nabi muri Masoro twebwe muri Masoro abantu bashigaje inyuma n'amateka batumereye nabi kuko nta kintu bavuga ngo batugezeho reka da nibaza ngo batwegere bati mwa bantu mwe mumeze mute yifashe bite muteye mute ubu tubabwira umubabaro wacu ariko imba tuvuze ngo turabareze ngo nibaduhige ahubwo badaduhige guhera ku mudugudu kugeza mu kagari kugeza ku murenge bigahita mu karere nta kintu batumare nta na kimwe iyo muganira n'itangazamakuru barabafunga ayawe data we n'ubwo bazatugendaho ngo twara abarezi ngo twara abarezi mufungwa nande ari igitifu ari ndakubwiye ku mudugudu n'ubu ngo barahangaho twabimubwira we yahita ahubwo azamuka ngo nibajye kudufunga nubwo aba baturage bavuga ibi basobanukiwe ibijyanye n'ubwirinzi bw'iki cyorezo ariko rero baburiya baba bufite ariko nk'inaha ngaha usanga cyane cyane nka nimugoroba kubera ko ariyo aribwo dutembera nko cyane cyane nko mu busantere usanga tuba tubufite kandi duhana na ya ntera ya metero iyo miti yo ntago inaha ngaha turayibona ariko amasabune yo turakaraba nta kibazo dukaraba n'amasabune asanzwe ayo masabune yandi yo ntago tuyafite ariko dukaraba aya ngaya asanzwe iyo miti ntago muyizi ntimuri nayica iryera ntago inaha ngaha irahagera oya n'ubu ndashaka kujya mu shuruzo tudukwi nkaguri kuko ziko kwirinda varese 19 ni ukuvuga ngo ni kuba ufite agapfukamunwa ndetse ukaba ugakaraba mu ntoki n'isabune ukirinda kandi kwegerana n'abantu benshi aba ari abajya mu isoko yaba ari mu mirimo ibijyanye n'agapfukamunwa ntabwo mugakoresha turagakoresha nuko ubundi mu murima nanjye ndagafite
turagakoresha naho bari bajya mu isoko se nabo baba dufite nta muntu winjira mu isoko atagafite baba dufite badutware se ko tutagaragara badutubaba dufite mu mifuka n'abantu bari urujya nduza kandi bagiye batatwambaye ntabwo munyenye mufite zuko mushobora kwandura iki cyorezo nyine abantu niko babitwaye ariko nta muntu utagafite baradufite hari imiti yifashishwa bamwe batubwiye batireka reka no kubona isabune y'ijana biragoye ntago wajya kugura iyo miti iyi miti yo murayizi bagenda n'usubiza agapfukamunwa ntabwo imiti twebwe twari twayigeraho abanyacyaro ntabwo nubwo tuzi no kwigura cyane niriba kwa muganga si ubwo ngubwo ahubwo twebwe tubona tutumvikana hari nta jambo tugira mwumva hakorwa iki twebwe ubuvugizi twumva twakora nuko mwagenda mukatuvugira nk'abantu batishoboye nabo bakabona imibereho myiza bagatura neza hari icyorezo cyahangayikishije u Rwanda n'isi muri rusange urakizi ndakizi cyitwa ngo coronavirus mukirinda mute tukirinda duhama mu rugo twajya mu masoko dugafata udupfukamunwa ko tureba ntatwe mufite hano nuko ubu tujye mu mirimo hari indi miti y'ubwirinzi bisiga mu ntoki ariko ni abantu tubwiye ngo bamwe ntibayizi ntabwo tuyizi abandi bati ntabwo twaba twabuze nayo agasabune ngo tuyigure ku ruhande none se ko turi abakeneye ubwo ni ugutungwa n'uko tuba twagiye hanze none ntabwo dusohoka ngo tujye guhinga hari iyo miti nta nubwo twanayimenya niyo twayibona reka da murasaba iki icyo dusaba leta nuko natwe twagira ubuvugizi bwiza natwe tukamera neza iyo ugeze ku muhanda mugari aharemeye amasoko usanga hari abanyerondo urubyiruko rw'abakorera bushake ndetse n'abarema amasoko bakabanza gukaraba intoki mu isoko rwagati bakabona kuba bambaye utudupfukamunwa ntago ari muri aka karere ka Rulindo gusa hagaragaye kino kibazo kuko mu bice bitandukanye ahanini mu bice bifatwa nk'ibyaro usanga ikibazo cy'ubwirinzi bw'iki cyorezo cya COVID-19 bikiri ikibazo cy'ingutu kugira ngo abaturage babasha kubyumva BTN TV imureheho mu murenge wa Masoro mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda ndindahiro Valence Papi.